Hello guys, reka nongere mbasuhuze kandi mbifurize ibihe byiza mwebwe mwese n'ubundi tugenda tubana umunsi ku munsi muri video tutorials zacu. So uyu munsi tugiye kurebera hamwe mining ikorerwa kuri Telegram. Ndabizi nta muntu utagira Telegram. Ni mining bita ATF. Impamvu ngiye kuyikora nuko hari abantu nabonye batangiye kuyibikuramo kandi bakayibikuramo amafaranga. Rero uraza gukurikira iyi video ibyo tugiye kwibandaho nubijyanye n'uburyo iyi mining itangirwa cyangwa se uburyo ikorwa, uburyo ushobora kongera umuvuduko wayo nta gishoro bisaba, ndetse n'uburyo ugomba kwibyaza umusaruro byanze bikunze. So ukimara rero gukanda kuri link iri muri video description, ndakeka nta muntu utazi kureba muri video description, ndayishyira no muri comment. Uraza guhinguka hano cyangwa se hano hameze gutya nimba ufite Telegram. Hanyuma weho uraza kureba iyi buto ya hasi yanditseho ngo start bot. Uraza gukanda kuri start bot kugira ngo bot yawe ibe activated cyangwa bot yawe itangire. Okay, uri kubona ko nkanzeho. Hanyuma ukimara gukandaho hano baraza kukwereka ko wa joining a community, byo n'uburenganzira bwawe, cyangwa se ukabyihorera kuyijoininga, it depends. Hanyuma ahangaha uraza guhita ukanda handitse ngo start ATF mining. Iyi mining iyo ujuje ama ATF 500 uhita uyabikura kuri wallet yawe ya Telegram. Ndatekereza ko nta muntu utagira wallet ya Telegram. Nimba udafite wallet ya Telegram ukaba ukeneye uko bayifungura, byaba ari kugufashiriza live kuri Google Meet cyangwa se live kuri WhatsApp, uraza kunyandikira nyine nimero zanjye ndaza kuzishyira n'ubundi still muri video description. Hanyuma ndaza gukanda hano handitse ngo start ATF. Okay, ndaza gukanda hano handitse ngo start ATF mining gutya, hanyuma hite mbona buto yanditseho ngo start. Okay, ndakeka muri kubibona neza cyane. Hanyuma ntegerezeho gato. Okay, murakona ko noneho ibintu bifungutse. Wibuke ugomba kuba ufite Telegram, wallet. Hanyuma kugira ngo utangire mining urasabwa kubanza guconnectinga Telegram wallet yawe. Nimba utayifite nyine nukanda kuri connect, n'ubundi buryo bwo kwifungura uraza guhita buboneka. Nibiza kukunanira cyane uza kubikora ntibikunde, uze kuza kunyandikira kuri WhatsApp umbwira uti ngiye gukora wallet byanze. Rero kugira ngo utangire mining ikintu usabwa gukora no gukanda hano handitse ngo connect, nyine connecting wallet. Ari byo n'ubundi tugiye gukora kugira ngo dutangire ikitwa mining. Reka nkande kuri connect wallet. Hanyuma ahangaha bahita bakwereka ama wallet menshi ushobora guconnectinga wallet wumva wifuza. Ni nyinshi na za Binance zirimo, ariko ngiye ndaza guconnectinga yitwa Telegram. Ndaza gukanda hano, ushatse wafungura niyo bita Tonykeeper ukayiconnectinga, yitwa Gram, yitwa My Wallet, ariko connectingaho wallet ya Telegram. Ndaza gukanda kuri connect wallet, hanyuma bahita bangeza kuri wallet yanjye ya Telegram. Okay, hanyuma hano baraza guhita bambwira ko ATF miner ishaka kwiconnectinga kuri Defi account yanjye, ariyo yiyingiye. Byose bahita babinyereka. Hanyuma nkande kuri connect. Hanyuma nimara gukanda kuri connect bansabe password ya yindi nkunda kwifashisha ugiye nko kubikura cyangwa iki. Ni password y'imibare ine. Nimara kuyishyiramo mpite dukomeza. Okay, hanyuma ahangaha muri kubona ko bahise bangeza, iyo ufite fingerprint ushobora kuyishyiramo, waba utayifite ukayenaboringa. Hanyuma muri kubona ko wallet yacu ibaye connected. Okay, hanyuma wallet yawe ikimara kuba connected uku nguku, ibintu byose bikimara kugenda neza, icyo usabwa gukora no gukanda ku ijambo bita start. Turayikanze. Ahangaha bari kutubwira ko wallet yacu isabwa kubanza kuba verified with the server. Ibyo ngibyo n'ubundi still nibyo biri gukorwa, turategerezaho gato. Okay, nyuma yo gutegerezaho gatoya uragerageza gukanda kuri start mining. Nyine wallet yawe bakanza bakayisearchinga bakayiconnectinga. Iyo maze kuyiconnectinga uraza gukanda kuri start. Hanyuma hano baraza guhita bakubaza akabazo gato cyane, 2 guteranya 15 ni 17, ubyandikemo. Hanyuma ukanda kuri continue. Okay, hanyuma ukimara gukanda kuri continue urabona ko mining yawe iraza kuba yakunze, cyangwa se ibintu biraza kuba byagiye mu buryo. Hanyuma rero iyi mining ya ATF irimo icyo bita level. Muri kubona ko aka kanya nyandiko level ya mbere, ariko ngiye kukwereka uburyo level zigenda zizamuka. Ni ukuvuga ko hano bimaze kugira
utu ATF utwo ari two twose iyo ukanze kuri claim duhita twijyana hano kuri asset cyangwa ku mutungo wawe. Reka nkandeho murebe, muri kubona ko ibintu bihita byikora. Hanyuma iyo ukanze kuri iri jambo rero kugira ngo umenye icyo bita amarevo cyangwa usobanukirwe icyo bita amarevo, nyaboneka nkwibutsa ko nta gishoro bisaba. Iyo uze hano kuri miners cyangwa se miners ugakandaho, angahe niho uhita ubona icyo bita level, uburyo umuntu agenda azamuka muri level. Nge ndi kuri level ya mbere, uri kubona ndi kubona speed ndi gukoreraho ni 0.2, ariko hano kuri balance yanjye, hano hejuru kuri balance anga kuri asset, nimara kugiraho ama ATF, ijana, ama ATF ijana niyo nkeneye kuri balance kugira ngo ngere kuri level ya kabiri. Level ya kabiri rero izamura icyo bita umuvuduko. Uri kubona ko amafaranga nshobora kwinjiza ashobora kuba 0 uyu munsi, nagera kuri level ya kabiri nkazaninjiza 0.2 buri munsi. Dona ntabwo ndabimenya nimba ari 0.2 by'idolari buri munsi, ubwo tugomba kubirebaho. No. Nukuvuga ngo izi ATF ijana nizo zingana na 0.209 buri munsi. Niyo mpamvu nyine arizo ndi gusabwa kugira ngo ngere kuri level. Ubwo nzagenda nzamuka ku marevo bitewe n'ama ATF ngenda mbona kuri balance, nzamuke ku buryo nzajya mba nemerewe ku mininga ama ATF menshi buri munsi cyangwa se buri saha, bitewe na level ngezeho. Level izamuka bitewe n'umubare w'ama ATF ari kugenda yiyongera kuri balance yawe utayabikura. Iyo uyabikura urumva haba harimo ikibazo, ariko nawe nta muntu ukurimita ngo ntuyabikure mu gihe uyafite. Wemerewe kugira gute kugenda uyabikura nta kibazo kirimo. Hanyuma rero n'abantu baba bifuza gutumira, ushobora gutumira unyuze kuri friends. Nimba ukeneye ama ATF menshi cyane, urabona kuri buri muntu utumiye baguha ama ATF ijana. Hanyuma bitewe n'amatask bagenda bakora amahanga ukagenda ubona n'andi ma ATF. Nimba ukeneye link rero yo gusharinga, link uyikura ahangaha turi kubona hano hejuru, niho ukura link yawe. Hanyuma rero ushobora no gukora icyo bita verify ya account, ko ntabwo ari ibintu biba biri necessary cyane keretse iyo babigusabye. Ikindi ushobora gukora withdraw anytime, igihe icyo ari cyo cyose uzagira ATF 500. Ndabonye ziba zingana na 0.18 by'idolari, niyo minimum uzaba wemerewe kuzibikura. Uzohereze kuri wallet yawe connectinze, nimba ari Telegram, nimba ari Gram, nimba ari Ton, hanyuma uzivunjemo ama USDT. Ayo ma USDT uyabikure uyashyire kuri balance yawe. So ndumva rero nta bindi bintu byinshi navugaho. Icyo navuga nuko abantu bifuza kujoininga nyine mujoininge, hanyuma mutangire mukora icyo bita mining. So murakoze cyane rero, Imana ibahe umugisha. Naho mu videos y'ubutaha ndabakunda cyane, nivumbura. Ntibibagirwe kumfollowinga cyangwa se gukanda kuri subscribe, ndabemera sana.